Yesi yesi reka twongere kubaha ikaze kandi twifurize kugubwa neza, reka tubasuhuze aho mudukurikira muherereye hose, haba mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. N'amakuru y'imikino turebera hamwe agezweho ku isaha y'9 n'iminota 30 niho byari biteganyijwe ko ekipe ya APR Football Club iza guhaguruka hano mu Rwanda yerekeza i Cairo mu Misiri, ariko siko byaje kuba bigenda kuko yaje gukeregwaho akanya gatoya. Turaje kuba tubavira imuzi n'imuzingo, ese ni imitegurire ya Pyramide yatangiriye mu Rwanda cyangwa se nyine ni ikibazo gisanzwe nubwo nyine cyaje kugenda gikemuka. Naje mbibavire imuzi n'imuzingo kuko ni ikibazo cyagizwemo uruhare na ekipe ya Pyramide Football Club. Ekipe ya APRC yaba yahagurukanye ibyo kurya, dore ko iyo ugeze mu bihugu by'Abarabu ama ekipe arakunaniza ukaza kuba wabura amafunguro muri rusange. Nanone kandi muri amakuru yacu y'imikino turaza kurebera hamwe amagambo Umugande Tadjo Luanga batazira engineer yaje gutangaza rero mbere yuko bahaguruka hano mu gihugu cy'u Rwanda, mbere yuko rutamikirere Ethiopia Airlines ihaguruka rwose yerekeza hariya i Cairo mu Misiri. Yaje kubatangaza amagambo akomeye cyane ndetse anizeza abakunze ekipe APR amagambo akomeye cyane yaje gutangaza ndetse abizeza gusezerera ekipe ya Pyramide babikoreye iwayo. Amakuru y'imikino tugiye kurebera hamwe ntabwo turibuze gutinda kuko turaza kwinjira muri ekipe ndani haba kubakinyi bagendanye niye kipari ya ikaba mu Misiri ndetse n'icyizere gihari. Ese ubuyobozi buratanga iki cyizere, urabwira iki abasore b'iyi ekipe? Reka ntangire nkubwira ko rero iyi ekipe yagombaga guhaguruka mu Rwanda ku isaha 9 n'igice na Ethiopia Airlines bakanyura Addis nyine bakanyura Addis baba muri Ethiopia nyine bakanyura nyine bava muri Ethiopia bakanyura Dubai bagakomereza ara mu gihugu cya Misiri. Reka tukunze gukanda subscribe kugira dukomeze tubane neza cyane kuko niryo banga ryo nyine ryo kubana na Olivier TV show. Reka umbye ko gusa iyi ekipe ngabo z'igihugu ikaba yahuye n'ikibazo. Icyo kibazo ni ikihe? Yahuye n'ikibazo rero cyo kubona visa ya Misiri, aho abakinyi barinze bagera ku kibuga cy'indege izi visa zitaraboneka. Olivier TV show kwaje kumenya amakuru ko ekipe ya Pyramide Football Club yatinze kubwira APRFC igihe umukino cyangwa se uyu mukino uzabera bituma itinda gushaka visa. Urumva ko ni imitegurire ya Pyramide yatangiye APR kiri mu Rwanda. APR Football Club rero yaje kumenya ko umukino uzaba tariki ya 21/24 ku munsi wa gatandatu tariki ya 14/4 ubwo habaga umukino ubanza. Murabyibuka banganyije igitego kimwe kuri kimwe. Kuko rero baje kubimenya ari muri weekend ambasade yabo yari ifunze, ntabwo igikora muri weekend. Bivugwa ko APR Football Club ku munsi w'ejo hasi ari ku munsi wo kuwa mbere ku itariki ya 16 ukwezi kwa cumi 2024 nibwo yatangiye gushaka visa. Bakaba rero ngo bari babwiwe ko visa ziboneka mu gitondo cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 17/7/2024 ku isaha 2 zuzuye. Gusa barinze bagera ku kibuga cy'indege ku isaha 7 visa zitaraboneka. Amakuru avuga ko rero bamwe mu bagize delegasiyo na bamwe mu bakinyi abafite passport zitari the service aribo batinze kubona izi visa. Visa rero ngo zabageze ku isaha 9 ni mu gihe indege yagombaga guhaguruka ku isaha 9 ari minota byibuze na 50. Amakuru Olivier TV shot kumwe kumenya nuko bahise babakorera checking vuba vuba, ntabwo bigeze bakerera cyane kuko indege iritegereje kuba yahaguruka ku isaha 9 n'igice ku isaha 15:50. Urumva bahise bajya muri checking indege iza kuba ihaguruka bacyo y'iminota igera kuri 20 yose. Nuko nguko rero uko byaje kugenda kugira ngo urugendo rwa ekipe APR ruze kuba rutindamo gakeya. Olivier TV show twebwe tuba twahabaye neza cyane, we kanda subscribe nandi hantu uzajya ukura amakuru yizewe yo muri ekipe APR uretse ku murongo ku miyoboro mugari wacu. Agatonga umugande ukinira APR Football Club ni Tadjo Luanga batazira engineer yaje kuvuga ko rero birashoboka cyane ati birashoboka gusezerera Pyramide Football Club ngo bayitsindiye hariya mu Misiri. Reka tuganire nimba uri umukunzi wa APR ugejeje kuri uyu munota wa 4 udukurikiye. Ese murabona ko bishoboka ko ekipe ya APR isezerera Pyramide ibikoreye iwayo? Uyu mugande Tadjo Luanga yavuze ko bafite akazi gakomeye kuko ngo umusaruro babonye mu Rwanda udahagije ngo bagomba gushyiramo imbaraga.
ngiye kubivuga uko byose yabitangaje. Yagize ati dufite akazi gakomeye, umusaruro twabonye hano ntuhagije, tugomba kongeramo imbaraga. Imikino yo hanze ntiba yoroshye, by'umwihariko iriya kipe irimo yitwara neza ku mugabane. Babuze igikombe ngati babuze igikombe ati nyine ngo babuze igikombe bagitwawe na Al Ahly mu mikino ya nyuma. Ati tugomba kuba tumeze neza iminota 90 kugira ngo tubone umusaruro mwiza. Umukinnyi yavuze ko rero ikintu cya mbere ari ugukurikiza amabwiriza y'umutoza kuko ari we utegura ibintu byose. Makambiro yagize ati tugomba gukurikiza amabwiriza y'umutoza kuko ni we utegura byose, twebwe icyo tugomba gukora ni ukubishyira mu bikorwa. Yutadi Oluwanga rero reka nkubwire ko n'umwe mu bakinnyi bari muri iyi ekipe ya Pel Football Club nyine yarari muri ekipe ya Pel Football Club umwaka usize, ubwo asezerwaga na Pyramide Football Club umwaka ushize, yavuze ko ubu habayemo impinduka. Magambo yagize ati rero nkuko mwabibonye mu mikino itambutse, harimo abakinnyi barenga batandatu bashya batari bahari umwaka ushize. Byinshi byarahindutse, umutoza ni mushya aratandukanye. Siforuje ni Mr. Darko Novic. Rero ndatekereza byinshi byarahindutse ni igihe kuba basezera Pyramide rero bayitsindiye mu Misiri. Yavuze ko bishoboka ko nta kintu na kimwe kidashoboka mu mupira w'amaguru. Yagize ati nta na kimwe kidashoboka mu mupira w'amaguru, hari umupira ati nyine nta kidashoboka mu mupira w'amaguru, kandi umupira w'amaguru ukinirwa mu kibuga, buri kimwe cyaba twabona umusaruro mwiza. Yabwiye abafana b'iyi ekipe ko bagiye gutanga ibirenze byo batanze mu mukino nyine ubanza. Yagize ati icyo abafana bakwitega ni ugukura ibirenze ibyo twakoze kuri stade ku munsi wo kwa gatatu ushize, ati cyangwa se n'ugukura hariya mu Misiri ibyo bakoze ibirenze ibyo bakoze ku munsi wo kwa gatandatu banganya ni ekipe ya Pyramide Football Club. Namakuru y'imikino agezwe dukomeza kugenda dusangira ndetse twaza ko tubabwira ngo bimeze bite, gusa hari ingingo zimwe na zimwe zitandukanye tugomba kugenda tugoroka kuko iyi ekipe ubwo yamara guhaguruka no mu Rwanda abakunzi b'iyi ekipe bari bizekere ndetse banavuga ati ati dushobora kuzabikora, ati byose bizagenda neza, ati ni ekipe turi inyuma. Kandi koko umufana wa ekipe wa APR ushobora kuvuga ibi wamwumva, kuko ekipe ya Pel Football Club ni ekipe ikomeye, recto overiso imbere n'inyuma rwose irakomeye, kuko ifite defense nziza, ifite defense nziza irimo ihagazemo nige na Kirema, ifite mu kibuga hagati heza, ifite ubusatirizi bwiza, ifite uwo Mamadusi, ifite uwo Vitamba mushobora kuza kumusimbura igihe byanze, ifite uwo Gilbert n'abandi bakinnyi benshi. Ni ekipe ubona ko irateranye, ikintu ibura ni n'ukurangiriza mu izamu, nuko gushaka igitego cya kare ndetse bakanamenya kukirina, kuko kuri Stade Amahoro byarashobokaga ko ekipe ya APR kiriya gitego yari yabonye hakiri kare cyane mu gice cya kabiri, bashobora kugidefanda ugasanga match irarangiye, ariko kubera tarinda cyane ibyagezweho byaje gutuma batsingwa, ariko yono byose birashoboka mu kibuga. Rero kuri inshuro Pel Football Club igiye nta kindi kintu yijeje abakunzi bayo ni ugukura amanota 3 mu Misiri i Cairo. Baraza gukora ngo igishoboka cyose, ngo nta mpamvu bafite yo gutakaza, ngo burya subu umwaka usize wari umwaka usize, ngo uyu mwaka nyine ni uyu mwaka, ngo ni ekipe yubatse bihagije nkuko Tadio Luanga yabivuze mu magambo ye tumaze kubatangariza. N'umukino biteganyijwe ko uzaba nta gihindutse, uzaba ku munsi wo kuwa gatandatu, ni tariki ya 21 z'ukwezi kwa 9 umwaka 2024 ku isaha y'isayine aprito ku isaha y'isambiri. Nta gihindutse, umukino uzaba ku isa y'isambiri, nibyo nahoze mbona biriho kugenda bitangazwa, nta gihindutse. Izo nizo update zihari kabisa. Umukino ushobora kuzaba ku isaha y'isambiri, niyo makuru ahari rwose, nizo abari akunze ekipe APR muzabe muri hafi, yes
kwisa isambiri zuzuye nibwo uyu mukino uteganyijwe niho uzaba uba ubera ikayiro piramide yakira APR Football Club ariko ni APR ihagurutse yishimye imeze neza ifite morali yo ku rwego rwo hejuru abakinnyi barumvikana n'umutoza staff technique ameze neza umwuka ni mwiza reka nkubwire ko iyi ekipe bwo ndavuga APR Football Club ntabwo iragira ntabwo irakanagira mu matsinda ya CAF Champions League kuva yahindurirwa foruma ariko iyi ekipe APR Football Club mwabantu mwe wenda hari nk'umwana mutoya ubutangiye gufana APR katazi ibyayo iyi ekipe yageze muri kimwe cya kabiri cy'iyi CAF Champions League batarahindura uburyo bw'imikino cyangwa se ibyo wakwita nka foruma mu ndimi z'amahanga yageze muri kimwe cya kabiri nubwo haciye imyaka myinshi ariko kuva iyi mikino yahindurirwa foruma APR ntabwo iragira mu matsinda so ni ngutyo bimeze burya APR irakina irushanwa ritarahindurwa foruma yageze muri kimwe cya kabiri cyari wenda iki ni kiganiro kwa kutuzaza kugenda tubategura tubabwira ngo bimeze bite ariko byanze bikunze ki APR irabizi neza ikiri kugwana nacyo iravuga ati twebwe turiho tubaka ekipe nziza ishobora kuzaba nziza mu karere ndetse no kumugabane mu gihe kizaza ntabwo twikubaka ekipe ya kano kanya nawe ni byiza ko twakomera ariko turiho turubaka ekipe y'ahazaza ati ne ekipe turiho turubaka niyo mpamvu tuzana abakinnyi bato tukabasinyisha imyaka itatu umutoza tukamusinyisha imyaka itatu staff ihari ikabimeze neza cyane tukayihereza ubushobozi kirekire ubu biravugwa ko bije ya APR niyo makuru kugenda cicikana ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye uyu mwaka ishobora kubingana na miliyari enye z'amafaranga y'u Rwanda so reka dusoreza hangaha ngiraza kunyemera tugure ku mwandi makuru ari buze kubagezweho reka tugushimire twabanyuhugeza ku musozo w'inkuru turabashimiye cyane.